tinda cyane bashimira no kuvuga umwana iminota mike hanyuma dutange umwanya uretse ko abantu baguma gusubiramo ibintu ubundi abo nari gushimira yabashimiye ariko reka tubikore kubera ko ni byiza bashimira abantu bose badutabaye mani bahumugisha dufite inshuti nyinshi yabihereye yabivuze je mfite message 3600 ntarasubiza abantu banyandikiye umva message 3000 zirenga biragoye kuzisubiza ariko narazibonye Imana ibahumugisha uri iyo wabuze umuntu abantu bakakwegera biragufasha urakomera kandi ndi mu bantu bajya bakomeza abandi rero iyo bingezeho nza ndeba nicika intege kandi nza nirirwa magarara imbere y'abantu mbabwira ngo mukomere abona ejo ninongera kubahagarira imbere muzavangura mu ngaza tubesha ariko ihumure tuzadutangari ritubamo iyo mpamvu natwe iyo tugize ikibazo nk'iki turahumurika nk'uko tuzatubwira abandi ngo bahumure rero twarahumuritse abantu bose baturutse mu turere dutandukanye Imana ibahumugisha twababonye mwakoze itorero ryacu yarishimiye arakoze abavyeyi bacu pamukuba yavuye mu Rwanda umuvyeyi wanje yavuye Bugande yaje arushe cyane ariko yabonetse Imana imumugisha mwagize neza nubwo bikoreraga ariko bakoze Imana ibahumugisha ushimiye umuryango wa Kongera tubaye hafi twari dufite ibiriyo bibiri bigoranye gukora no gukorera ariko babihagazemo kaka turamushingura kwa gatanu none turi no kuri iki kiriyo Imana ibahumugisha nababivuze ngo tugira ibiriyo bihura nta kibazo imbuto yeze izisarurwa Imana iyo ibonye ko igomba gutwara abantu bayo irabatwara igihe cyayo kigeze so ibihimbarizwe rero ko yabikoze abandi nshimira n'ababana inshuti za Shema ndabashimiye cyane nibo bangana nibo bakoranye urwo rugendo rwose rw'imyaka tumaze hano naba babanaga nawe rero bagize neza Imana ibahumugisha imigoroba myinshi barahabaye mu rugo turabashimiye barakoze cyane ndashimira umuryango wacu wa Mugarura ahantu hose bari kwisi abantu bari hanze abizi bari kudukurikira Imana ibahumugisha bafashe kino kiriyo baragifata bonyine baragikora amen twari dufite ibiro byinshi bihuye ubushobozi bwaragiye ari bwinshi ariko abavandimwe bacu bene Mugarura aho batuye bafashe kino kiriyo baragikorera Imana ibahumugisha perezida araza kubashimira ariko nanjye ndabashimiye mwakoze cyane shimiye bamuyomba nabo inkunga yabo twarayibonye bakomeza kutuba hafi no muri iki kiriyo babikoze Imana ibahumugisha abari hano abatari hano baraduhamagaye batanze ubushobozi bwabo kugira ngo kino kiriyo tugikorere turabashimiye Imana ibahumugisha ndashimira umuturanyi ubana na mukecuru iruhande rwiwe umuvyeyi ntago ari hano ariko abana be barahari umuvyeyi yadukoreye ikintu giteye ubwoba muri yaza amazu yacu hano muri Kenya ukuntu agoye ni mato bukeya araho nyine kuyakoreramo ibirori bimeze nk'uko ntibiza bikunda ariko umuvyeyi inzu ye agiye kugenda kuzinduka aratubwira ngo nginzu ndayibahaye dusigira inzu abana be barakingura izumba zose igikoni cabo twakorera ibintu zose Imana imumugisha mukecuru babana zamushimira ariko n'abana bari hano mubwire mu manyu ko namushimiye yagize neza kubana n'abantu neza ni byiza iyo ugize mu kibazo nibwo uzobona kubana n'abantu bose neza abaragufasha Imana imumugisha na nyiri inzu yaradukinguriye igipangu babamo baza bagifunga n'ingufuri ariko nagiye kumureba arambwira ngo azongera kugifunga ariko ikiriyo kirangiye hahuraga hafunguye kandi murabizi ukuntu muri Kenya bahora bafunga ariko yaratwemereye turagikingura kugira ngo abantu bakomeze baze nawe Imana imuhumugisha tuzamushimira ndashimira abantu bakiriye abantu yabivuze mukecuru kuba mu gikoni ni ikintu jewe ibintu zo guteka nkunda kurya ariko guteka reka tuzo guteka ntago nkunda sinza nkenera kumenya aho byatekewe
ariko biza birusha. Ariko aba bantu babaye mu gikoni kugeza uyu munsi bakereje kuza mu kiriyo ari twebwe bari gukorera. Imana bahumugisha n'abavandimwe ndabashimiye. Sitwashimira abantu bose ariko abayumbe nababonye, ministeri nkoreramo True Promises nababonye, Shekina mbamo mu ikanisa nababonye, inshuti zanje nababonye. Mwakoze mwakoze. Imana bahumugisha kabisa. Ntawe uwo nsize yihangana ariko abantu bose mwihangane. Inshuti zanje ziba kure barampamagaye, baramfashije, barambwiye ngo ikiriyo tukuri hafi kandi barabikoze. Nabonye ubutumwa bwanyu, Imana bahumugisha. Mwarakoze cyane. Shema nta kumuvuga biragoye, ni murumuna wanje. Abantu bazavuga ngo umuntu ngo ubuhamya, urumva murumuna wawe ni murumuna wanje. Shema yari umuvandimwe, cya kabiri yari umusponsor wanje. Tugira mushiki wacu hirya ariko ntagaza mbifaranga nyinshi. Hanyine kahundi kwa musaza we tiyobora uko ngira ariko kandi siwe. Ariko Shema amafaranga uyu wacu Manuel, Imana imumugisha Manuel yamfashije Shema biteye ubwoba. Hari imyaka abana baza bageramo bakakugora ariko Shema imyaka yigezemo Manuel aramufata. Niwe wari umuvyeyi wiwe. Ubwo Manuel yabanaga na Shema kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Rimwe akanaharara. Urumva yasigaranye ikintu gikomeye nawe ku mutima. Kuko niwe akazi kose yakoraga yabaga ari muri studio na Manuel. Shaka Shema nahamagaraga Manuel. Yaramufashije mu gihe cyari kigoye, aramurera, aramuganiriza, aramukuza. Shema afata inshingano bidaturutse kuri njewe, biturutse kuri umuvandimwe Manuel. Imana izaguhumugisha, warakoze kuzakoreye Shema. Shema rero amafaranga yahembwaga, iyo yamara guhembwa yitaga amamagara. Akavuga ngo ndi none se gra, hari ukuntu mumeze mu rugo. Ni uko nyine. Yamaraga gufata ifaranga akamambaza ngo ese hari uko mumeze. Agafata ifaranga yahembwe akampa ku ifaranga ziwe. Shema yampaye ifaranga ziwe. Yampaye ifaranga ziwe kandi akazimpa atazita izanje, akazita umuhungu wanje. Kundaga umuhungu wanje cyane. Azamukumbura. Nijoro nijije ifoto ya Shema nyine mu nzu ndayimanika. Arayireba araba azamwitiranya na Steven ngo na Uncle Steve. Ariko ari inshuti ye. Amafoto yose y'isabukuru y'umwana wanje Shema yagazaza akamutwara akaje kumufotora. Akamurusha iyo ubushize yuje imyaka 2 yaramutwaye muri studio aramurusha akaruha noneho akaja kumugurira za biscuit n'amaji kugira ngo amufotore. Abetse uko yakuruhije wamuretse ngo ni umuhungu wanje. Umuhungu waje azamukumbura cyane uko yari nta munsi n'umwe Shema yigeze aza mu rugo aje kuri umwana wanje atamuzaniye ikintu. Mani mumugisha. Jamujaka Shema yaritondaga abana bo mu rugo bakurikije muzehe, ngira ngo nije uvuga cyane ariko abandi bose hari ukuntu bacecetse bakurikije musaza. Shema nawe niko yarameze, yari umuntu uvuga amagambo make yitonze, agaca bugufi cyane. Mwahuraga ukazugira ngo n'umukozi wawe akoroha akakwereka ko akubashe, ariko yagiraga gahayo kenshi ndi wo mutunga urutoki. Yagaza yitonda nyine uko yitonda ariko kandi yangaga agasuzuguro. Ni nayo mpamvu yagiye iri haruguru. Werago Shema iri haruguru ntagahazi ariko yarebye amakuru, areba ibintu biri kuba. Yanga agasuzuguro. Aravuga ngo sino kwicara. Jewe twicaranye isaha yose. Isaha irashira ariko mbwira ko agiye kugenda. Ntago yatorotse. Shema ntiyagurutse ngo agende. Yaratwicaje aratubwira ngo ngiye kugenda. Atubwira n'umunsi azogendera. Wa munsi ushike aragenda. N'urugendo rero yari yarapanze, yarakoze kwitangira ubwoko, yarakoze kwitangira igihugu, yarakoze kwitangira abanyamurenge. Imana imumugisha. Ahari anezerwe yishime, ica yaharaniye, ico yapfiriye, neza ko umunsi umwe, ijoro rimwe, igitondo kimwe tuzokibonesha amaso yacu.
kandi tuzobyishimira uwo munsi. Umunsi dufite agahinda, ariko umunsi tuzotaha abantu bazanezererwa, tuzavuga ngo mu bana b'abanyamurenge bamenye amaraso kubera kino gihugu na murumuna wanje arimo. Ikintu kiza kinezeza cyane kikampa imbaraga. Bavuga ati umunsi abantu bazotaha mu maraso tuzibuka y'abana b'abanyamurenge harimo amaraso ya murumuna wanje. Imana imumugisha, yarakoze cyane. Ijambo rya nyuma rero ndangiza, Shema yarwaje mukecuru. Mzee amaze kugenda, mukecuru yararwaye cyane kabisa, ararwara, tugenda amajoro, tugenda amanywa, ariko ari njega mbamo wanje murumuna wanje nkurikira aba hakurya. Mire yaramaze kugenda, nuvuga ngo Shema na Steven nibo bagabo bari basigaranye na mukecuru, ariko bamwitayeho neza, baramurwajije nagazanza ibyinshi babitunganyije, bagategereza gusa ko nza nka mukuru wabo, ariko ibintu byinshi babikoze. Shema twajanye ku bitaro, twajanye ahantu henshi. Ndamushimiye ko yarwaje mukecuru nubwo amutanze, ariko yarwaje umuvyeyi wiwe. Aje kugenda abwiye murumuna we, aramubwira ngo ngiye kugenda. Murumuna we akazamutuka cyane, akazamubuza, aramubuza, aramubwira ngo kwanza we ndasiga mukubise ndangiza gende. Ariko ndagusigira ibintu bibiri. Muri bimwe yamusigiye, yaramubwira ngo amugiye mukecuru yakundaga nyina cyane, yakundaga nyina cyane. Aramubwira ati ndagiye, ariko wowe Steven gusigiye mukecuru, uzamurebe. So arabyumva rero, azakomeze amurebe, ariko natwe turahari. Ibyo yagaza kora n'ubundi turabana biwe, tuzakomeza tubimukorere. Rero ndamushimiye ko yarwaje mukecuru neza nubwo amutanze, ariko kandi ibyo yagombaga gukora yarabikoze. Imana impumugisha. Shema ntabwo twamurangiza, ariko reka turangize kugira ngo abandi nabo baze kuvuga. Shema yararwaye, arakira, arongera ararwara, aza kurangiza. Twabonye ubuhamya bwiwe, twavuganye n'abariyo, twamenye amakuru yose uko byagenze. Rero Shema nta kindi twamwifuriza niruko ridashira. Imana imutuza heza. Murakoze cyane. Nababwiye ngo iyo umuntu ageze hano aribagirwa. Ndashimira mama Ana, niwe mama dutije inzu. Jewe mama Ana mufata nka muke wanje, ngeri n'abantu benshi baramuzi. Twamaje kugira ibyago ahita aja mu Rwanda, ariko tubana neza na mama Pasi, ari hano arabizi. Ngira abaturanyi beza, kuko sinzi kubana nabi, sinzi ahantu hose mu bipango sinjya nsanga nyiri prota arushya, sinza nsanga abaturanyi banje bagoye. Na mama Brian arahari hano, twarabanye, arabizi, twabanye imyaka myinshi. Na Nyabeza arabikurikirana, ndabizi, ari muri Amerika. Twarabanye ku buryo ushobora guteka imboga tukazisangira n'abaturanyi. Mama Ana rero ndamushimiye. Ana ndabizi ko ari hano, ni inshuti zacu. Abana ba mama Ana ni inshuti z'umuryango wanje. Yakinguye inzu tukaza tujya ahantu dushaka. Tekereza nawe umuntu udahari. Ndamushimiye, Imana imumugisha. Shimiye ba Muyomba, ngiye mvuka mu muryango w'Abongera, nababonye Muyomba, mwakoze cyane. Nubwo ndi umuryango wanyu, ariko ba Muyomba baraje bose uko bangana, babyara banje baje, nabo ndabashimiye. Ndashimira abandi bantu, umuryango wa Mugarura usarire nibagiwe. N'ubushize mfushe umutware wanje sinabashe kubashimira. Abo bantu bajya batuba hafi iyo dufite ibyago. Mwarakoze, Imana ibaho umugisha. Nkamanuka ngashimira umuryango wa sogokuru, nabo bari hano. Mwarakoze namwe, Imana ibaho umugisha. Umuntu akavuga uwo wibutse ukamuvuga, umuryango w'Abasita ndababona bose bari hano, bakuru banje, ba data wacu baje. Yeme, Imana ibaho umugisha. Abaturanyi bacu ba Kimisagara, n'ubu njewe hano ndacahita Kimisagara kubera kuba mu Rwanda imyaka myinshi cyane. Ngira ngo uvuge nkavuga ngo Kimisagara nababonye, baje bose uko bangana, ba restoration twasenganye. Imana ibaho umugisha. Novuga byinshi sinobimara, uko nicara niko genda nibuka abo ngomba gushimira. Ariko mwakoze, abahagaze, yeme ndabakunda. Imana ibaho umugisha. Ndabona imigongo yanyu yacitse kubera twebwe. Imana ibaho umugisha. Mwakoze cyane. Reka duha abandi umwanya. Beveni natambuke, arakubwa na pasiteri kuva mu Rwanda kurira.
Haleluya. Ndabashimiye cyane. Ndabashimiye mwese mwatwitabye mwadutabaye. Imyaka 2 ishize n'ubundi mwari kumwe natwe tura umusaza. Byari ibintu bigoye. Ariko urupfu nirujya rumenyerwa n'ubundi nibi byatugoye. Abamaze kuvuga babashimiye mwese. Sinzi ko ndi bugende mbisubiramo, byaba ari ukuvuga cyane kandi nta mwanya uhari. Icyo nkora gusa ndashimira inshuti za Shema. Bano bana mwabonye bambaye imyenda yanditseho ngo ni idubu, muri amadubu koko. Imana ibaha umugisha mwinshi. Barahagaze kandi buriya abo mu bana nibo baba bakuzi. Twebwe turi kuvuga tukavuga Shema tuzi mu nzu. Shema yari umuntu utuje, yari samiringaga papa wacu cyane, yabaga acecetse akavuga yabishatse kandi yanavuga akakuvugisha koko. Rero abangaba ariko nibo bazi character ye nziza ya Shema ubyina, Shema usabana, Shema ufotora, nibo bazi Shema kabisa. Ndabashimiye cyane. Yego. Rero ukumubabaye muri hano niko abi Kigali bameze, abo nasize aho yavukiye Kimisagara. Mwabyumvishe ko yavukiye Kimisagara. Ahantu twari dutuye bamwe muri mwe barahazi, abo mama vanze kuvuga batuye Kimisagara. Twe dutuye mu muhana usa nk'ari twe twenyine. Navuga twenyine ubwo muri make nta banyamurenge benshi twe duturanye. Twe tusa nk'aho tuzengurutswe n'abantu bahariya. Ariko abo bantu baradukundaga kandi bakundaga Shema cyane. Ndabyibuka neza yuko Shema avuka nibo bafashije mukecuru. Uwo mu mama wabikoze ejo bundi yaramamagaye ararira cyane. Ararira cyane ngo yabonye abantu bamanika Shema ngo arikanga. Ndamubwira nti nibyo koko byabaye. Araturika ararira. Uwo mama nungu sinzi uko ameze, sinzi etarimo, bamwita mama Diane. Imana imuha umugisha cyane n'abana biwe. Shema kuna afite inshuti hano niko ni Kigali byari bimeze tukiba mu Rwanda. Bari umwana bakundaga, bamutaziraga akazina ngo ni Vie musaza. Rero Shema aragoye kumuvuga kandi ni ibintu bigoye cyane. So Shema ngewe ko muzi ni umuntu wagiraga ishaka ryinshi. Yagiraga ishyaka muri we, akanga akarengane. Yanga umuntu urenganya undi. Niyo waba uri inshuti ye ariko ukazana amanyanga arakwihorera akigendera. Washaka kumuzanaho ibintu byinshi akakubwira ukuri, kuko ati ibintu urimo ntago ari ukuri. Ni umuntu wari uteye gutyo. Nkabimukundira rero, nkakunda umuntu, nanjye nanga umuntu urenganya undi. Ntekereza ko ari nacyo cyatumye afata umwanya wo kugenda, kuko bakomeje kubivuga ariko ntimubyumve. Ntago mu rugo nta muntu wabaye hari ahantu ngo avuge ngo yarahabaye ngo arahazi. Ariko kumenya amakuru gusa ukumva ngo ariyo ba data wacu, ariyo abantu bacu bimeze gutya na gutya, byaramukozeho mu mutwe. Aravuga ati ngomba kugira icyo nkora. Yitwazaga ijambo ngo muze afite abasore benshi, ariko nubwo turi benshi nyine ariko twese ntago aricyo babivuze. Gusa ni wa mutima w'ishyaka akavuga ngo uyu muntu reka ngende nanjye ngira icyo nkora ku bwoko. So mushimiye ko yaguye muri icyo gikorwa, akagwa hari icyanzu. Byaratugoye cyane kuva umunsi agenda. Twagerageje inzira zose kuko yarasaga nk'urwaye, twagerageza kugira ngo turebe ko yagaruka, biranga. Iwe akabyanga ku giti cye. Ndavuga nubwo umwana yabyanze, ibyo ari byose nyine hari umutima ubishaka. Sinari nzi ko ari imbitsi izaza igihe nk'iki ngiki. Ntabwo nabyiri mbyiteguye. Byarambabaje, birankomerera, ariko ikije kirakirwa kandi tukabana nacyo. So shima Imana yamuremye, ikamurema mu mutima wo gutabara, ikamurema mu mutima w'ishyaka ryinshi. Akaba nawe ari mu mubare wabo tuzibuka tuvuga ngo abangaba bameneye amaraso igihugu. Ndamushimiye cyane. Ndashimira mwebwe rero mwabashije kuboneka aha kudutabara. Imana yo mu ijuru yaho umugisha. Ni umuntu wese yaba proud yo kuvuga ngo ni umunyamurenge, kubera yuko
nibwo bwoko bwa mbere butabara. Kubona abantu bangana gutya ku mwana w'imyaka 22 biba bigoye cyane. N'ejo bundi mwari kumwe natwe ku kiriro cya Kaka, ni ibintu biba bikomeye. So Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ndasabira umuvandimwe iruko ridashira, kandi namwe mugira umutima nk'uwa Shema. Imana ibaho umugisha. Pastor Yesu ashimwe. Ndabona bavuze amagambo menshi, ariko twe no gushima tidutinda. Mbere ya byose dushimye Imana kuko yabyemeye kuko tuba muri ibi birori bya Shema. Imana yabitwemereye kuko byari bigoye twakira iyi nkuru. Baratubwira ngo Shema ntakiriho, yararangije. Dutekereza abari hano muri Kenya, bitwibutsa inkovu twari dufite kuko zongeye gukomereka. Turababara kandi cyane. Uyu mwana Shema, abana mfite hariya mu Rwanda ntabwo bari bamuzi. Yavukiye mu Rwanda tukiba muri Kongo. Habaye mu kwezi kwa11 ntuye ahantu hafi n'umupaka w'u Burundi mu Bugesera. Kuva aho ntuye uja ku mupaka w'u Burundi ni isaha imwe gusa, muri make nk'i Burundi. Mbona araje kuko nje nari muzi, araseruka mu rugo aratubwira ati kinzanye naje kumenya ababashiki banje, ntabwo mbazi. Nico canzanye, kandi yahise ategaragaruka. Tubana nawe iminsi 2 ngo bucira ategaragaruka. Ejo bundi twumvise iyi nkuru kuko Shema takiri muzima yapfuye, turababara cyane. Tubabara dutekereza bano babyeyi bari hano kuko ntitware twegeranye. Dushakisha uburyo bwose kugira ngo tube kuri uyu munsi mukuru. Ndashima Imana kuko yabinemereye. Byari bigoye. Nageze Nyabugogo kuwa 3 barambwira ngo imyanya y'imodoka yarangiye, ndetse ngo no kuwa 4 bamaze kuzura. Nta buryo bwo bukigenda. Ariko shima Imana kuko nayibwiye ngo Mana, ndahagurutse ngiye muri Kenya kuza kwifatikanya n'abavandimwe, umbonera umwanya mu modoka ngo shike nsanga yuzuye. Barambwira ati wewe uzotegereze kuwa 6. Ibyo Imana izikora, mbona umugabo umwe arasohotse muri ya modoka, araza arambwira ati se kuraje muri Kenya? Tinari ko nje muri Kenya ku mwanya wabuze. Arambwira ati ngarurira amafaranga njewe sinkigiye, wowe ugende mu mwanya wanje. Shima Imana kuko Imana yabyemeye kuko mbakuru uyu munsi. Imana yarakoze rwose. Ubumba mbabaye hariya mu Rwanda ntari hano. Shema twaramumenye. Amaze kugenda barampamagara barambwira ngo Shema yaragiye, ariko ntibazi iyo yaruye. Ngerageza guhamagara abavandimwe bari mu Minembwe, Bwana mukuru wa Sefane nkamubwira ngo ugerageze kuzunguruka ugera Irundu n'ahandi urebe ko umbona. Agerageza kuzunguruka arambwira ati nahebe nta namakuru ye mbaye numva. Ndavuga tubwo aracari hariya hafi byenda naragenda ngo haje kuba mu minsi ya vuba nibwo twamenye amakuru kuko ariri. Ariko igitangaza twari tuzi kuko Shema arangiza bitwibutsa bidutoneka igisebe
cyari ku mutima cy'uyu mwaka ushize wa 2023 kandi igitangaza cyabaye papa Mudogo Pastor Obedi ararangiza hano mwari muhari cyumweru ukize gushira mwiranga bararangije ibyo twarabanye hano ngo habisho bundi baratubwira ngo mukecuru mama Ruganza ngo ararangije iminsi 3 ngo Shema ararangije ndibaza ndavuga ngo si ibi ni biki mu muryango wacu wabongera ibi ni biki mitima urakuka nubwo nuri imodoka nariko ngenda natekereza gusa ngo se ibi bintu ni biki ibi bintu ni biki ariko nashimiye umuyobozi wa gahunda wavuze ngo dusengere uyu muryango Imana iguhumugisha cyane Shema nta kundi twamuvugaho yari umwana muto yari intwari nta kundi twashobora kuvuga umuryango nimwihangane kandi mukomere umuntu azagenda mu mwanya we reka nshimire mama Shema uyu mubyeyi wihanganye muri ibi bibazo nukuri ntibyoroshe birakomeye ariko nariko ntekereza ngo ningera hano mu rugo ndasanga bishinda habarabaye kundi kundu ariko mpageze mbona arakomeye mbona yarihanganye rwose ndagushimiye kwihangana nk'umubyeyi ubasha kwiyegereza abana urabafatura bakomeza ndagushimiye Imana iguhumugisha bityo ndashimira mukuru wabo Bofisi n'umugabo mu bitekerezo byacu isamaze kugenda twatekereje kuko byenda asize abana bakibato ariko rero inzanganira nawe kenshi tubazanya amakuru y'urugo numva n'umugabo w'ibitekerezo n'umugabo w'ubwenge yakomeje kuba umugabo rwose muri uru rugo ahagarara mu cimbo ca Munyurangabo nukuri ndagushimiye Imana iguhumugisha cyongeyeho ndashimira ababongera mubona ha bose batuye muri iki gihugu ntawe ubona uko bavuga muri intwari kandi murakomeye mu Rwanda turi bake ino niho hari benshi ariko muri abagabo bakomeye mwashoboye kurema uyu muryango mukawufata mu mugongo mukawegera muri byose nubwo tutahabaga nubwo twahabaga mwari muhatubereye guhera mu basaza abagabo bato urubyiruko abamama b'umuryango wacu wakongera nukuri ndacyo twobahemba Imana ibahumugisha mwarakoze kandi mwarikoreye kandi reka dushimire itorero Shema yasengeragamo ibibazo bimaze kuba biri kumugenda bikurikirana bisimburana ariko nanone mwakomeje kuba itorero ryiza murabegera mubakorera kandi nakandi nukuri turabashimiye itorero ryanyu mwakomeje inshingano zanyu ibyo mwari mukwiye gukora mwarabikoze kandi nabizi ngo muzakomeza mukore n'ibindi ng'itorero ryegera imfubyi n'abafakazi nukuri mwarakoze turabashimiye Imana ibaha umugisha sinareka gushimira bamanyana yacu bari hano nababonye baje none bumvise aya makuru bifuza kuza kubana natwe kuri uyu munsi mukuru wa Shema kuba rero mwaravuye hariya mu Bugande mukaza tukaba twabanye mwakoze kintu ciza Imana ibaha umugisha cyane kindi kandi ntareka kuvuga kugira ngo asoze ntabarambira ndashimira abaturage mwese mutuye muri iki gihugu cya Kenya naratangaye